No musi mwiza umunsi wagenze neza kuri twe ko twatsinze do finali neza na vuri iri hejuru byanze ku munota wa nyuma icyo nahera no congratulatinga reg imirakina vore nziza urese usire imirakina muri pass bazamuye urwego barameritse zina tsinze bimo bakora iwacu harimo utuntu twinshi va hanze y'ikibuga nkagaruka mu kibuga mukinyi umwe yagiye undi arashaka kugenda ufite uyu mwaka utubereyemo impinduka nyinshi zivuyemo iwacu ngane na vore yacu ariko irimo utuntu twinshi tutari ngombwa batadukosoye ntabwo ibintu bizaryoha ni ukuvuga ngo kandi dukorwa n'abantu boroganiza baba bafite ukuntu amarangamutima atari ngombwa isaha n'igice mashi ikererewe batatubwiye ko match bayihinduye amasaha twituje hano ntituruhutse indi kipe iruhutse isaha mbere yacu umubizi neza ko iyo kipe ihanganye n'indi koko ntabwo tuyirusha ingufu tuvuge ngo turayitsinda byoroshye ubundi iyo kipe zihanganye nk'uko nguko nyine ugerageza kuba amarangamutima ukayihorera utsinze agatsinda undi nyine amurushije ariko muri siporo nabyo biremewe rimwe na rimwe ni umukino dukunda nawe nzi ko bawukunda niba ataduhindura nyine ngo tuzabyakira gutyo ariko bamenye yuko ni ukwangiza amakipe yari yashoye amafaranga dukeneye kangahe gatatu Kigali nta n'ahandi hantu turajya ubwo nabyo ni uguha avantage ya kipe iki kibuga nicyo zitorezaho zose ubu ni ukuziha amavantage ni ubuntu bwinshi bagomba kureba kandi kugira ngo ubona ryoshye n'umukino wacu ni mwiza turawukunda nabo barawukunda ndabizi ariko hari ukuntu hari abantu badesida ngo uyu mwaka igikombe kizajya hanaha ugasanga babidesize imbere njye ntegeza ko bitakakwiye ntabwo byakwiye wowe nashobora no kuba ari amarangamutima yo gutsindwa ariko ni ibintu bigaragara none se urabona match ari saa munani itangiye saa cyenda n'igice ekipe yakiriye iyo yari ibizi kuko ntihiziye twebwe tutari tubizi tuje mbere saa munani iyo ni isaha yo kuruhuka yari ngombwa kuri twebwe cyane cyane ku ikipe dushaka kwivanjaho kuko imaze iminsi dutsinda ni siporo twemere ko dutsinzwe ubundi tujye gutegura dufite akazi kakomeye irega imbe irakomeye nanashimira umutoza wayo rwose n'ubuyobozi buragaragara ko ibibazo bari bafite bamaze kubiha umurongo ubwo natwe no kujya guha umurongo ibibazo byacu biragaragara kuko urabona ishyaka ryarimo ryo gushaka gutsinda abakinnyi bashaka gutsinda birakwereka yuko nyine birimo bikemuka urabona tugize muri no mezi atatu yonyine tugize abakinnyi batatu bashaka kuva mu ikipe bajya gukina hanze abakinnyi rero ni benshi batatu b'inkingi za mwamba uri kirifu nabo bari muri negosiyasiyo n'indi kipe imuga ati ngwino ngwino urumva iyo konsantarasiyo iragora ariko izajya ku murongo kandi tuzatsinda ya nigeria biragaragara ni umuri siva mwiza ariko ahereye kuri siteresi ntago ageze hano kuwa gatanu ntiyitozanya natwe ahise ajya mu kibuga akoze urugendo rw'amasaha hafi 13 ntago ariko iragakora muri siva mwiza tugize n'amahirwe ni umukontereri mwiza kuko araboroka neza igisigaye ni ukumenyana n'abapasera akataka ntago nahita mujije ubu none aha ngo mvuge ngo ntago ari umuhanga kuko twaramubonye muri champions league ni ekipi twakinnye muri champions league dukina nayo sewuru ari witwaye ntekereza yuko tugomba kumuha umwanya akabanza akanamenyera n'uyu mwuka kuko urabona yuko iyi stress ntabwo ayihera uve n'ubwa mbere bano muri biriya bihugu baje gukina hano twatumenyereye kuzana abagande n'abarundi tunamenyeranye mu mico rero ahinduye imico ahinduye ibiryo ntaramara n'amasaha 24 mu gihugu agahita ajya mu kibuga ntabwo byoroshye ariko ntekereza ko bizakunda oya tuzagumana bano iyi sezo ntabwo ndi tuzongeramo ubwo ibindi tubite sezo irangiye.